Nitwa Mudaheranwa Anastase, ndi umujyanama w'ubuhinzi mu mudugudu wa Mubano. Uyu munsi tugiye kuganira ku murima w'igikoni w'amataje. Umurima w'igikoni kuwukora w'amataje usabwa kuba ufite ibikoresho bikurikira. Ugomba kuba ufite imambo, ukaba ufite imifuka, ukaba ufite ifumbire, ndetse hakaba hari n'abagomba kugufasha. Tumanza kubaka ubuhunikiro, ariko kariya kanoza mubona gakikijwe n'imifuka k'imambo 9. Hakurikiraho gukora umurima ugizwe n'imambo 17 uzengurutse n'imifuka, kugira ngo tuzabashe gushamikiraho indi mirima igiye gukurikiraho inyuma. Iyo urangije gukora umuzenguruko w'umurima tugiye gukora w'amataje, ucamo ibice 3. Uko tugenda dushyiramo itaka n'ifumbire tugenda tuvanga, ariko twaciyemo ibice 3 kugira ngo umuntu azabashe gutera imboga z'ubwoko butandukanye. Tugakurikizaho umurima wa 3 ugizwe n'imambo 37, nawo tukagenda tugira imifuka tukayishyiraho neza ku buryo ugenda uca munsi y'umurima wa 2, ku buryo usanga ari umurima w'amataje nk'uko byitwa. Noneho uwo murima wa 3 turawuzenguruka umurima wose ugasa naho uburangiye, tukaba dukoze umurima w'amataje. Iyo tumaze gukora umurima w'amataje, dushaka imboga z'ubwoko butandukanye ku buryo ushobora guteraho ubwoko burenze 7 z'imboga zitandukanye, ku buryo imboga wakenera gukoresha mu mafunguro ya buri munsi wakoresha izo ushaka, cyane ko hamwe ziba zitaragira zitarera ariko ugakoresha izindi zeze. Ko hari iyindi mirima y'igikoni itandukanye n'iy'amataje umuntu ashobora gukora iwe mu rugo